Nimba wifuza gutembera umujyi wa Kigali, ukaba wifuza kujya kuwuturamo cyangwa se kuwukoreramo, ufite igitekerezo cyiza cyane. Dore impamvu. Uyu ni umwe mu mijyi myiza ku mugabane wa Afurika, bitewe n'iterambere ridasanzwe usanga muri uyu mujyi, isuku ndetse n'ibindi byiza bigaragara muri uyu mujyi. Ariko nubwo bimeze bityo, uyu mujyi ugira amategeko awuranga. Hari byinshi uba ugomba kwitondera kugira ngo uture muri uyu mujyi, ubemo neza, ukore utere imbere. Hari ibyo uba ugomba kwirinda. Niyo mpamvu muri iki kiganiro twaguteguriye ibintu bigera kuri 7 ugomba kwirinda nimba ugeze mu mujyi wa Kigali ku nshuro ya mbere. Umuntu ukigera mu mujyi wa Kigali ku nshuro ya mbere, hari byinshi ababona mu maso ye, byinshi ababona ari bishya, byinshi ababona bigenda mu buryo bushya cyane, kubera ko nk'umuntu uvuye mu ntara, uko byasa kose iterambere mu mujyi wa Kigali riba riruta aho abavuye. Rero hari ibyo abagomba kwitondera, hari ibyo abagomba kwirinda kugira ngo abe muri uyu mujyi wa Kigali neza kandi awube mu gihe kinini. Wahaye ikaze. Njye mugiye kubana nitwa Elisa Nishimwe. Nimba ari ubwa mbere ugiye kubana natwe, kanda subscribe. Ntiwibagirwe gukanda like nimba wakunze iyi video. Wahaye ikaze nanone. Ikintu cya mbere, ujye wirinda umwanda nimba ugeze mu mujyi wa Kigali. Umujyi wa Kigali ni umwe mu mijyi ifite isuku, imijyi isa neza hano ku mugabane wa Afurika ndetse no ku isi muri rusange. Niyo mpamvu uyu mujyi ntabwo ujya wihanganira uburyo bwari bwo bwose umuntu uje afite umwanda, cyangwa se umuntu utubahiriza amategeko agenga isuku muri uyu mujyi wa Kigali. Akenshi muri uyu mujyi wa Kigali uzasanga babuza abantu kwihagarika umuhanda, cyangwa se kugenda batagaguza imyanda iyo ari yo yose. Abantu bagenda barira mu nzira, abantu bambara imyenda isa nabi ndetse n'ibindi, bitewe n'uko uyu mujyi usurwa na ba mukerarugendo benshi, abanyamahanga benshi ugenda usanga muri uyu mujyi. Uyu mujyi rero uba ugomba kuba ufite isuku kugira ngo buri muntu wese, yaba umunyamahanga ugeze muri uyu mujyi, abeho neza. Icya kabiri, iga gukoresha ikoranabuhanga nimba ugeze muri uyu mujyi wa Kigali ku nshuro ya mbere. Akenshi uzasanga abantu bibera mu ntara, abenshi baba bakunda kwishyura amafaranga bakoresheje intoki, cyangwa se kwishyura amafaranga bakoresheje uburyo bwa cash. Ariko nugera mu mujyi wa Kigali, uzasanga nujya guhahira n'akantu gatoya mu iduka runaka, uzishyura kuri telefone. Iryo ni ikoranabuhanga uba ugomba kwiga. Ahantu hose ujya mu ma etaje maremare, ujya uca muri esanseri. Iryo ni ikoranabuhanga uba ugomba kwiga. Niyo mpamvu rero nimba ugeze mu mujyi wa Kigali ku nshuro ya mbere, tangira wige gukoresha ikoranabuhanga, yaba irya telefone, irya mudasobwa n'irindi ry'ibikorwa remezo bibarizwa muri uyu mujyi wa Kigali. Icya gatatu, irinde kugira uwo wizera nimba ugeze muri uyu mujyi wa Kigali ku nshuro ya mbere. Irinde kugira uwo wizera. Dore impamvu ugomba kwirinda kugira uwo wizera. Abantu benshi muri uyu mujyi wa Kigali baba basa neza, baba bambaye neza, baba bagaragara neza. Rero uwo wagira umuntu wizera, cyangwa se gutandukanya igisambo n'umuntu muzima biragoye. Ahangaha rero uzirinde ba bantu baza bakwegera bashaka kugira inama runaka, bashaka kukubaza ibintu byinshi runaka. Abangaba abenshi uzasanga ari abasikama. Wirinda kugira umuntu wo wizera, wirinda kugira umuntu wizera utazi, cyangwa se wa muntu uza kwegera kubwira ibintu runaka. Abo ngabo ujye birinda cyane, kuko abenshi uzasanga bashaka kugucucura utwawe. Icya kane, ntukajye ujya kugurira ikintu mu iduka utazi uko ibiciro byaho bihagaze. Ntukagurire ikintu mu iduka utazi uko ibiciro by'aho hantu bihagaze. Dore impamvu. Akenshi mu maduka atandukanye yo mu mujyi wa Kigali uzasanga ibicuruzwa byaho biba bimanitse hanze bigaragara neza cyane. Abantu benshi baba bavuye mu ntara uzasanga bagenda babona ibintu byiza, bakumva nyine babihaha. Ahangaha rero hari igihe uzibwira ko ibyo bintu byiza bishobora kuba bihendutse. Rimwe na rimwe wagera mwaho ngaho, wamara gufata iki kintu bakubwira amafaranga ukumva ntahwanye n'ubushobozi bwawe, ukumva ugiye kuhasebera. Irinde rero kujya mu iduka utabanje kubaza uko ibiciro by'aho hantu bihagaze. Dore inama nziza kuri iki kintu. Ushaka umuntu umenyereye ibiciro by'aho mwifuza kugurira, ahakujyana, kuko ahangaha azakujyana aho ibiciro bingana n'ikofi yawe. Ikintu cya gatanu, iga unasobanukirwe amategeko y'umuhanda. Mu mujyi wa Kigali
Ni umujyi urimo imihanda myiza cyane, isa neza, inyuranyuranamo mu buryo butandukanye. Ahangaha rero, iyo utitonze, uburyo imodoka aba ari nyinshi, ntumenye amategeko y'umuhanda, bishobora kuba bibi cyane kuri wowe. Bigusaba rero kugira ngo usobanukirwe amategeko y'umuhanda, kugira ngo umenye uburyo ushobora kuba wagenda, ndetse unatembere muri iyi mihanda ya Kigali. Uzasanga abantu benshi bagenda bambuka uduce tuzi nka zebra crossing. Ahangaha rero, iyo utazi gukoresha feruje ndetse n'ibindi bintu bitandukanye bifasha abantu kwambuka, ahangaha bizakugora cyane. Iga utangire unasobanukirwe amategeko y'umuhanda, bizagufasha kumenyera imihanda ya Kigali ndetse no kuyibamo neza. Icya gatandatu, jya wirinda kwambara imyambaro itaboneye cyangwa se imyambaro ikojeje isoni, imyambaro mibi, ya myambaro ikwambika ubusa. Nubwo umujyi wa Kigali uteye imbere, urimo abasirimu benshi bambara neza, ariko uyu ni umujyi kandi ufatwa nk'umwe mu mijyi yubahiriza umuco w'igihugu. Ahangaha rero, iyo ushatse kuza wambara nabi cyangwa se kwambara imyambaro idahesheje agaciro umuntu yambaye, ahangaha bizakugora cyane kuba muri uyu mujyi, kubera ko ari na leta ubwayo ntabwo izakorohera. Imyambaro itaguhesheje agaciro muri uyu mujyi wa Kigali akenshi ifatwa nk'icyaha kandi irahanirwa. Jya wirinda rero kwambara imyambaro itaguhesheje agaciro, ya myambaro ikwambika ubusa cyangwa se ya myambaro itaguhesha agaciro. Icya karindwi, irinde gutembera ahantu henshi cyangwa se ahantu hose, ahantu henshi cyane utazi neza, utaramenya, utaranasobanukirwa neza. Nibyo, uyu mujyi wa Kigali ni umwe mu mijyi ifite umutekano, imijyi itekanye, irinzwe neza, bitewe n'uko ahantu aho ariho hose wajya ufite umutekano kandi wizewe. Ariko jya wirinda gutembera ahantu henshi utazi neza, kubera ko akenshi nujya gutembera muri izi nce udafite umuntu uhamenyereye muri kumwe, ushobora kuba wanayoba rimwe na rimwe, cyangwa se ushobora no kuba wajya ahantu ukisanga mu gakundi k'abajura k'ibisambo, bakaba bagutuburira cyangwa se bakaba bakwambura utuntu twawe. Jya wirinda rero gutembera ahantu hose utazi neza, utari kumwe n'umuntu uhamenyereye. Izi nama zose nuzikurikiza, uzaba mu mujyi wa Kigali neza, uzatera imbere, uzakora, umara igihe kinini mu mujyi wa Kigali. Bitewe n'uko uyu mujyi uteye imbere, bisaba gucana ku maso ndetse no kugira ubwenge budasanzwe kugira ngo ukomeze kuba ndetse no gutura mu mujyi wa Kigali. Nagushimiye wowe wabanye nanjye kuva iyi video itangiye kugeza kano kanya. Ciao ciao. Nimba wayikunze, irayikinga. Ntiwibagirwe gukanda subscribe. Ciao ciao.